Aha uri ni ku muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko unyuze kuri YouTube ukabyandikamo uhita ubibona rwose aho yumvira icyanga cy'amagambo y'umwimerere mu rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda. Ikaze rero uri kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya. Reka dukomeze twiyungure Ikinyarwanda tunyuze mu birari by'insigamigani. Nyuma yaho Sabuhoro atakizwe n'ingoyi kubera kubohwa mu mwanya wa mwene nyina Nzigiye, nyuma akayivanishwaho no kuvuga ko abagabo barya imbwa zikaryora cyangwa se zikishyura, ndetse tugakurikizaho Nyirarunyonga Nyirakigunu w'Igishegabo wavuze ati agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga, tukabona ageze aharindimuka, tugasanga kandi ijambo ryiza ari mugenzi w'Imana, tukanamenya arita mu bata nk'isazi, agarukiye hagati y'urupfu n'umupfumu, aho guhakwa n'umugore namwinjira, byagiye mpiru na nyoni, ibintu byacitse, adukuye aho binamu yakuye ubusanza, arihadika amatugunguru, amata y'ururembo yishyurwa amaraso, haguma umwami ingomirabazwa, ab'ingoma yakamiye n'ibisaba amaraso, agahuga umuco akandi umuco, bushaku abwiriramo ruhararamanzi, taho gakarago usize akabando kawe aho intaganzwa yicaye ntihava. Reka n'ubundi dukomereze muri uwo mujyo w'ibirari by'insigamigani, aho tugeze ku nsigamugani igira iti apfuye nk'abahondogo. Uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu wishwe n'uruhato, nibwo bavuga ngo apfuye nk'abahondogo. Wakomotse ku bikombangoma by'i Bugesera ahayinga umwaka w'igihumbi na magana ane. Abahondogo bari ubwoko bw'ibikomangoma by'i Bugesera, nibo bavagamo abami babwo kera butaraba ubw'u Rwanda. Umwami w'i Bugesera uwo ari we wese wimye bamwitaga Nsoro, nk'uko mu Gisaka bamwitaga Kimenyi, mu Nkore bakamwita Gahaya. Rimwe rero Nsoro Bihembe umwami w'i Bugesera aterwa n'uw'i Rwanda witwaga Cyirima Rugwe, aramunesha u Bugesera buyoboka u Rwanda. Bamwe mu bikomangoma b'abahondogo banga kuyoboka, n'abayobotse bayoboka bagononwa. Abenshi bari abanyage, abandi bakunze kuyoboka basigara mu byabo bibaho. Bukeye abahondogo bamaze gusumbirizwa bajya inama yo kujya kuyoboka Rugwe. Batoranya umwe muri bo witwaga Mabwire, bati genda uyoboke uduhakirwe, nawe ntuyobewe amagambo yo guhakwa. Bati ariko uzabanze uce kuri Nyanguge kuko muziranye. Nyanguge uwo yari umugore wa Rugwe wahukanye na Nsoro. Mabwire ashyira nzira n'i Kigali kwa Rugwe. Agezeyo ahasanga abandi bahondogo bayobotse bamushyikiriza Nyanguge. Bamwe bari ba sebukwe, abandi bari abagabo babo akiri kwa Nsoro. Mabwire abonana na Nyanguge aramubwira ati twashize twishwe n'ubutindi n'inzara. Ati none ibyiza nuko wanshyikiriza Rugwe nkamuhakwaho, ariko nawe ubimfashijemo. Nyanguge aramubwira ati jya ku kiraro, nimara kubonana nawe ndagutumaho uze. Mabwire asubira muri bene wabo aho bacumbitse, yigumira ku kiraro ategereje ko Nyanguge aza kumutumira. Burashyira burira bwira ntacyo amubwiye. Bukeye ku gasusuruko intumwa iraza ngo naze yitabe, ajyana nayo. Bageze ibwami basanga Rugwe ari kumwe n'umugore we Nyanguge. Intumwa iti nguyu uwo mwantumye ndamuzanye. Mabwire akoma yombi ati nyagasani nyiru Rwanda, abagome barapfuye abandi baracitse, none twebwe abasigaye tuje kugusaba ngo twunamureho icumu ry'inzara n'ubutindi byaturembeje. Rugwe amaze kubyumva abaza umugore ati uyu mugabo na bene wabo nabagenza nte? Nyanguge ati ubuse wabura uko bagira? Bari mu gihugu cyabo bafite ibintu byabo n'amatungo yabo, none ibyabo byose ni wowe ubifite, ubwo se wabura ikibakiza inzara? Rugwe yemera inama umugore amugiriye, aca iteka ngo abahondogo iyo bava bakagera bahabwe umuriro. Ategeka abatware yagabiye Ubugesera ko umuhondogo wese uri mu Bugesera ahabwe inka z'imbyeyi icumi z'umuriro. Ati nzashaka icyo nzaba hanyuma. Mabwire asubira mu Bugesera ajyanye n'intumwa yo kubahesha izo nka Rugwe yategetse. Bageze i Bugesera abwira bene wabo ibyo Rugwe yabategetse. Barishima, bashima n'amabwire. Intumwa nayo ikwira mu batware bose bari i Bugesera, igenda ivuga ubutumwa bwa Rugwe iri kumwe n'amabwire. Ubwo abahondogo bose bahabwa inka Rugwe yategetse, intumwa irikubura irataha ijya gusohoza ubutumwa bw'uko ibintu byatunganye. Haciye iminsi abanzi b'abahondogo baza i Kigali kubarega ko bashaka kwimika umwami uzungura Nsoro. Bamaze kubivuga Rugwe ararakara, abaza abo banzi b'abahondogo ati abahondogo mbagere nte? Bataramusubiza ati nako ndabatanze. Abanyabugesera b'abatoni bari aho baranga babwira Rugwe bati wibatanga ahubwo banyage byose ubasigire imbwa zabo zonyine.
abahondogo bari bafite imbwa nyinshi kuko bakundaga guhiga. Nuko Rugwe aremera, abahondogo baranyagwa, baracukurwa, basigarana imbwa zabo gusa. Inzara imaze kubarembya, bakajya bajyana imbwa zabo kuzigura ibijumba, ariko Abagesera bakanga kubagurira. Bukeye barazishorera n'abana n'abagore bajya Burundi, bagenda bagwa mu mayira umusubirizo. Bamwe bagerayo bagenza amavi. Umugani rero utangira ubwo, mu Rwanda babona umuntu ubaba yagiye kwicwa n'uruhato, batapfuye nk'abahondogo bapfuye babunze imbwa. Gupfa nk'abahondogo ni ukwicwa n'uruhato. Reka nkubaze, niba ukibuka ingeri z'insigamigani, iyi ya apfuye nk'abahondogo wayishyira mu kihe gice? Nkundira noneho twibukiranye iby'insigamigani. Insigamigani ni zimwe mu ngeri z'ubuvanganzo nyarwanda, zikaba zaragaragariraga cyane mu mivugire, mu migendere, mu myumvire, mu mikorere no mu mibereho y'ubuzima bwa buri munsi bw'abanyarwanda. Ijambo insigamigani ryagendeye ku magambo abiri y'Ikinyarwanda ariyo gusiga n'umugani. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza, umugani ni ipfundo ry'amagambo atunze neza, gacamigani yakagiriyemo ihame ridutoza gukora iki cyangwa se kudakora kiriya. Mbese muri make, umugani ni umwanzuro w'amarenga y'intekerezo. Ijambo gusiga ni ijambo risanzwe rikoreshwa mu Kinyarwanda, aha rikaba rishaka kuvuga kugira ikintu runaka usigira umuryango mugari uzajya ukwibukiraho, kikaba umurage wabo w'ibihe ibihumbi n'ibihumbi. Insigamigani yo ni ahantu cyangwa se abantu babaye abagenuzi b'imigani ubwabo cyangwa se inkomoko yayo, kimwe n'ibindi rubanda bagenuriyeho bakabigira iciro ry'imigani nk'inyamaswa, inyoni, iminyururu n'ibindi. Aha niho hava izina ibirari by'insigamigani, bikaba bishaka kuvuga inkora yaho ikintu cyanyuze kigana ahanaha, bikaba kandi bivuga amayira abakomotseho amagambo yabaye umugani banyuzemo igihe iki n'iki, ku buryo ubu n'ubu byagenze bitya na bitya. Ese urakibuka ingeri z'insigamigani? Insigamigani zihatiwe gucukumburwa zifite ingeri ebyiri. Hari insigamigani nyirizina, ni iz'abantu bazwi neza amavu n'amajyo, ku buryo rubanda bemeye kwigana imigirire yabo no mu mvugo isanzwe igakoreshwa bigahinduka inyigisho y'ihame. Dore nka Ntambabazi wa Rufangura ati ndatega zivamo, Karugaju rwa Mutimbo ati nguye mu matsa, Kanyiramataza Mukarukari ati ngiye kwangara, Kankana ya Rumanzi atarigiza nkana, Kabajeyi Basharangabo bati yarezwe Bajeyi. Bene abo nibo nsigamigani nyirizina, abatatu babanza babaye abagenuzi b'imigani bo ubwabo, naho ababiri bandi babaye imvano yayo. Hakabaho kandi n'insigamigani nyitiriro, n'iz'ibindi rubanda bagenuriyeho bikaba iciro ry'imigani, mbese nk'impyisi mu nyamaswa iti harya ko kuvuga ari ugutaruka, nk'iriya musheru ipfana ikina mutamu, nk'inyombya mu nyoni yahagaze mu itongo rya Rugaju iti mbateye akara, nk'igikeri mu munyururu bati igikeri utahe n'intashya kiti mfana iki n'ibiguruka. Burya ibyo byose uko ari bitatu babitwerereye amagambo y'abantu bahishiriye kubera umwanya bafite mu gihugu cyangwa se mu muryango wubakwe. Sibyo ubwabyo byivugiye ayo magambo. Imirangururire y'insigamigani ni iyihe? Barangurura ibirari by'insigamigani bagaragaza inkora naka yanyuzemo ubwe cyangwa yogacamigani uwo yahimbiye kunyuzamo, ikindi yitiriye amageza yavuyemo umugani, bati umugani uyu n'uyu wakomotse kuri naka na kanaka cyangwa se na nyiranaka, bakigisha cyangwa se bakibutsa imimerere yo guhimba kwe ishobora kumera nk'iya wa wundi wa mbere bakurijeho urwiganwa. Dore mbese nk'umugani baca bagira ngo arimo gishegesha ntavura, bavuga ko wakomotse kuri gishegesha cya Bungura wo mu Bibungo bya Mukingo mu Nduga na Bugabo wo mu Bugesera asaga mu mwaka w'igihumbi na 1600 ku ngoma ya Mibambwe Gisanura. Wamamaye kuko gishegesha yayoboye abanyarwanda gutera Ubugesera agakuza Bugabo amata mu kanwa aribwo akigabana, yamubereye kirogoya kuko yamunyagishije inka atarazimarana kabiri. Iyo rero amaronko ajemo kirogoya yavutse nyirayo nibwo bagira bati harimo gishegesha ntavura, ubwo baba bigana Bugabo wamaze kunyagishwa na gishegesha akavuga atyo atarimo gishegesha ntavura. Nifashishije ibirari by'insigamigani icapiro rya mbere. Reka mbasabe nanone mukore subscribe, like, share na comment, mwibanda cyane kuri like, share na comment kugira ngo iki cyanga cy'amagambo y'umwimerere mu Kinyarwanda cyacu twakuye munsigamugani igira iti apfuye nk'abahondogo kigere kuri benshi ntihagire ucikanwa rwose. Mwari kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya, naho ubutaha ciao ciao.